byiza kuri mwese mukomeje kubana na televiziyo Rwanda nitwa Politika nganje kubageza amakuru mfatanyije na Fidelisa Mbuto uyabagezaho mu rurimi rw'amarenga mwe nitsinda rituri inyuma reka tubabwire tuti karibu muri aya makuru tugiye guhera ku nkuru ivuga ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame garagaza ko imikoranire ihuriyeho ishobora kuba imbarutso y'imbaraga zikora ibidasanzwe bitanga igisubizo ku bibazo isi ihura nabyo muri iki gihe. Ibi umukuru w'igihugu yabigarutseho ubwo yari muri Latvia mu ruzinduko rwe rw'iminsi itatu rw'akazi agirira muri iki gihugu, akaba yari yitabiriye n'ikiganiro yahuriyemo na mugenzi we wa Latvia n'abanyamakuru nyuma cyabanjirije ibiganiro byabaye mu muhezo abayobozi b'ibihugu byombi abakuru b'ibihugu byombi babanje kugirana. Turasaba kwigaruka mu buryo burambuye iyi nkuru naho ubundi tubabwire ko abatuye ndetse n'abagenda mu karere ka Huye bavuga ko bafashe ingamba zo kwirinda icyorezo cya Marburg bitabira kubahiriza amabwiriza ya Minisiteri y'ubuzima. Ibi barabivuga mu gihe ahurira abantu benshi nkuko tugiye kubikurikira muri iyi nkuru. Robert Byiringiro mugenzi wacu mu kanya gato yagiranye n'aba baturage abasanze aho bari ahanyine mu karere ka Huye. Karere ka Huye ni hamwe muhahurira abantu benshi bagiye kwerekeza mu bice bitandukanye by'igihugu, ndetse twanazengurutse n'ahandi hirya no hino mu karere ka Huye tureba ingamba zihari zo gukomeza kwirinda icyorezo cya Marburg. Gusa abaturage baravuga ko bakomeje ubwirinzi, ariko noneho bakavuga ko batewe impungenge no kuba ahari ubukarabiro usanga uyu munsi hatarimo amazi, ariko ahandi ugasanga arimo, abaturage bakahaca badakarabye. Bakavuga ko rero ari ikibazo giteye impungenge bakwiye kuba abayobozi bashyiramo imbaraga. Iyo ugeze ahantu hahurira abantu benshi urakomeza kwigendana n'ibisanzwe, kandi nanone baramutse bashyizeho wenda nka gahunda yo gukaraba gusuhuzanya abantu bakabigabanya, usanga abantu bakerewe badasuhuzanya, umwe wenda agapepera undi akigendera, ariko abantu benshi turacyaramukanya turacyasuhuzanya ntabwo tugikaraba. Ariko mu bigo bya Leta ugerayo ugasanga bashyizemo akarukoro bakawukarabya ukibona kwinjira, ariko nko mu masoko ho ni ibisanzwe. Hari ubukarabiro butari gukora, ibibazo by'amazi ugasanga wenda amarobine yarapfuye, ariko ahantu ugasanga kandagira ukarabe bazigaruye bazisizeho. Ariko hari n'abantu bafite umuco wo kudakaraba, kumva ko bitamureba, kandi akumva ko icyorezo akacyumva ahandi akagira ngo aho ni nk'icyanjye, kandi ahantu hose gishobora kuhageza. Numva rero hakorwa iki muri rusange? Ikigomba gukorwa ni ukongera gukangura abantu, kubibutsa ko icyorezo gihari kandi noneho kimeze nabi, bakabibutsa izo ngamba neza, bakabegera bakabasobanurira kugira ngo babyumve neza banabishyire mu bikorwa. Urujya n'uruza mu karere ka Huye rurakomeje, ni akarere kagendwa n'abaturage baturutse hirya no hino mu gihugu. Abakenera rero guhaha berekeje ku maduka ari muri aka karere bavuga ko n'abacuruzi nabo baduhotse, kandagira ukarabe naho uyu munsi zitakihabarizwa, bakifuza ko hagira igikorwa. Gusa twahoze tuganira n'ubuyobozi bw'akarere ka Huye buvuga ko bafashe ingamba zo gukomeza gushishikariza abaturage ndetse cyane cyane abikorera gushyiraho kandagira ukarabe kugira ngo abaturage bamenye uburyo bakomeza kwirinda iki cyorezo cya Marburg, ndetse kandi bagakomeza no kugenda bitabira kubahiriza amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima. Murakoze cyane. Mu yandi makuru, Banki y'Isi yijeje gukomeza ubufatanye na Leta y'u Rwanda binyuze mu mishinga itandukanye y'iterambere. Kuri uyu wa gatatu Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yagiranye ibiganiro na Kimao Fan hagarariye Banki y'Isi mu bihugu bine biri mu Rwanda, Somalia, Kenya na Uganda. Francine Mtesi na Joseph Mshimire. Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente na Kimao Fan baganiriye ku mishinga itandukanye u Rwanda rwifuza gufatanyamo na Banki y'Isi muri gahunda y'imyaka itanu iri imbere, bitsa cyane ku guhanga imirimo ku rubyiruko nk'uko Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Yusuf Murangwa abisobanura. Cyane Prime Minister yavuze kuri gahunda yo guhanga imirimo, cyane cyane imirimo y'urubyiruko. Icya kabiri Prime Minister yavuze ni gahunda y'uburezi bufite ireme, kugira ngo abana b'abanyarwanda bazajye biga ibintu bifite akamaro, cyane cyane ku isoko ry'umurimo na gahunda y'ubuhinzi. Kimiao Fan yashimye intambwe u Rwanda rumaze gutera mu iterambere mu myaka ishize,
Yavuze kandi ko banki y'isi yiteguye gutera inkunga imishinga ikubiye muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 5 iri imbere bibanda cyane ku gushora imari mu kubaka ibikorwa remezo biramba. So now we have a very broad set of support to Rwanda. The central focus is really to support a twafashije u Rwanda gutera imbere mu buryo butandukanye kandi binyuze mu mucyo. Ubikeza zibandaho ni ukurufasha gushora imari mu kubaka ibikorwa remezo biramba mu burezi, mu bumenyi ngiro, mu rwego rw'ubuzima, mu mibereho myiza y'abaturage n'ahandi. Ni iby'ingenzi ko igihugu gitera imbere mu nzego zose kandi tuzakomeza gushyigikira igihugu mu iterambere ry'inzego zose. And we will continue to support the country in all of these areas. Leta y'u Rwanda ivuga ko hari imishinga itandukanye y'iterambere ifatanyamo na banki y'isi, ndetse kuwo kubaka ibyumba by'amashuri birenga 2022 wakozwe mu mwaka w'2020 ari umwe mu yasize impinduka zifatika. Hashize imyaka 61 banki y'isi itera inkunga u Rwanda, ndetse u Rwanda rushima cyane uruhare rwayo mu rugendo rwo kongera kwiyubaka nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Hansin Mutesi i Kigali. Naye mugukiye mu buvuzi bw'indwara zo mu kanwa zigira inama abantu kujya bisuzumisha indwara z'amenyo nibura ishuri imwe mu mezi 6, ndetse igihe basanze barwaye bakivuza kiri kare, kuko ngo izi ndwara zishobora gutera ubundi burwayi bwisumbuyeho. Tujye kubikurikira mu nkuru ya Witons Providence Shadia. Twinjiye kwa muganga by'umwihariko aho batanga serivisi zo kuvura amenyo, tuhasanga bamwe mu barwayi bahazindukiye barimo Mukashema na Francine Nyirashakimana. Aba bombi barahuriza ku kuba baragiye bagira uburwayi bw'amenyo n'ibivuze hakiri kare, ndetse rimwe na rimwe ngo bakagerageza kwivuza bakoresheje umunyu, esanse n'ibindi, ariko bagahura n'ingaruka zo kutivuriza ku gihe. Naje gukuza iryinyo kuko ndarifite hano riranjya hano, noneho ryanjya hano nashyiramo amazi, amazi yajyamo noneho rikanjya, nyina amenyo yarabyimbye akajya byimba nyina aryimba gutya ku mpande. Ubu ni nk'imyaka 2 ishize nivuza amenyo, bigitangira nanywaga amazi nkumva amazi ari kundyamo imbere bikanjye, naba ndiye nk'ibiryo bishyushye nkumva amenyo nabwo birandiye. Nabaza nk'abavandimwe banjye bakambwira ati cyangwa abaturanye ati ujye ucukusamo amazi ashyushye ushyire umwakunyo abe nk'akazuyazi ucugushemo ntabwo uzongera gutwara amenyo ukundi. Bambwiraga yuko ngomba gufata karesanse ngo nkacugusamo. Dr. Moise Ndebakumana wari uri gufasha abarwayi wavuga ko ibikorwa byose umuntu ashobora gukora agerageza kwivura aba agomba kubyitondera, kuko ngo ntibikuraho uburwayi afite igihe cyose ataganye muganga ubifitiye ubumenyi. Ihagarara iyo uje kwa muganga, umuganga akaba yakurebera akakubwira iryinyo uburyo rirwaye aho bigeze, koko nimba bishobora kuvurwa rigakira cyangwa nimba ari ubundi buvuzi bwisumbuyeho ryakorerwa. Eida kurikura cyangwa hari n'ubundi buvuzi bwaje twita kurivura mu mizi, byose birakorwa iyo bikoze hakiri kare, iryinyo turarisevinga rikagumaho cyangwa tukarikora binateye n'ubushobozi bw'umurwayi. Dr. Pascal Ndizeye nawe ni umuganga w'indwara zo mu kanwa n'amenyo, ugaragaza ko kuba amenyo ari igice gitereye ku mutwe abantu bakwiye kumva ko ari urugingo rw'ingenzi, kuko ngo uburwayi bw'amenyo bushobora gukurura urupfu cyangwa izindi ndwara zikomeye. Amenyo ahatereye ari hafi ni mu mutwe, kandi umutwe ni utwaye ubwonko. Ni ukuvuga ngo hari igihe iryinyo infection mu ryinyo ishobora kuzamuka ikagera no mu bwonko. So no kuvuga ngo cyane cyane bikunze kuba kumenyo hejuru. Iryinyo ryo hejuru wa infection ishobora kuzamuka igahita ijya mu bwonko direct. Icyo gihe rero ugira ibyo bita septicemia n'ibiki ukaba wanarwara ndetse ukanapfa. Iryinyo rishobora gutera indwara y'umutima. Dr. Pascal Ndizeye kandi akomeza agaragaza ko nubwo isuku y'amenyo no mu kanwa ndetse no kwivuza ku gihe bireba abantu bose, ariko abafite uburwayi bwa diabetes bo bakwiye kwitwararika kurusha abandi. Ubuzima ni buri connected. Iyo urwaye ishinya ishora ufite na diabetes irazamuka, cyangwa se waba urwaye diabetes bigatuma ishinya yawe nayo ihorana ibibazo, bigasaba ko uhora ugira isuku ihagije kuba diabetic. Kuri ubu mu Rwanda haba mu mavuriro y'ibanze ndetse no ku bitaro bikuru, serivisi z'amenyo zirahari kandi zitangwa hifashishijwe ubwisungane mu kwivuza cyangwa se mutuelle de santé, bityo abaganga bakomeza kugira inama abanyarwanda kujya bisuzumisha amenyo nibura rimwe mu mezi 6 kugira ngo birinde ingaruka zisumbuyeho zituruka kuri ubwo burwayi. Witonze Providence Shadia, i Kigali.
mu karere ka Ngororero imirenge yari yarasigaye inyuma mu gukwirakwizwamo amashanyarazi mu baturage iri iragenda izamuka binyuze mu miyoboro mishya irimo kujyanwayo ni mu gihe ubuyobozi buvuga ko buzageza amashanyarazi ku baturage ku kigero cya 94% bitarenze umwaka wa 2024 aha kugeza ubu abawufite bari kuri 57 n'ibice 8% ko tujye kubikurikira mu nkuru ya Teogene twibanire uri mu kagari ka Nyamugeyo mu mudugudu wa Murimba aho bamaze ibyumweru bibiri byonyine bahawe aya mashanyarazi Murenge wa Kavumu mu karere ka Ngororero ubu bageze ku kigero cya 55% bakwirakwiza amashanyarazi mu baturage numwe mu mirenge rero igaragara ko yari iri inyuma cyane mu gukwirakwiza amashanyarazi ubu tuvugana ahandi kuyu mugabo bamaze ibyumweru bibiri babonye amashanyarazi mu mudugudu wa Murimba mu kagari ka Nyamugeyo ni kumwe na Bwana Ndayambaje aho neza yego yego kandi maseni mwategereza igihe kingana iki kugira ngo mubone amashanyarazi hano yatwaye igihe kirekire twirwa twandika bakavuga ngo biri mu nzira ubwo ejo bundi tukona tubona umuriro turawubonye ariko twari tububabaye kuko byari bimaze igihe twandika bavuga ati baracyabikora yego tujye kubona tubona ejo bundi baradushubije ubaze mwari mubayeho umute ubuzima bwanyu butagira amashanyarazi ngo ntago bwari bwiza cyane ariko twe tubumenyereye ariko ntabwo bwari bwiza cyane kuko twacanaga amabuje twari gukoresheje nk'ubukwe bikakugorana mu gihe bumaze kwira ikibazo cy'abanyeshuri kwiga ntihaba yasubira mu masomo telefone bigasaba kujya mu misozi kujya ujya gucaginga ikararayo ukazajya kuyifata ejo urumva ni twari turi mu bintu bigize ubwo ni aho mwajyaga kureba serivisi z'umuriro hari igihe kingana iki cyangwa se intera ingana iki nko mu kilometero cyangwa se mu metero nka 800 hari mu isantere muvuye niho babonye mbere Ndayambaje yego Bwana Ndayambaje mu gihe cy'umugoroba cyangwa se ijoro abasha kwigisha abana be akoresheje hano ikibaho twabonye hano kindi kindi cyo wigishije abana abakiri bato yambigishije hano ku kibaho rero hariho inyuguti hariho imibare ubwo kubera amatara aba ari kwaka nyine nkabasha gusobanurira abana banjye alfabe bitewe n'ikigero agezemo nkamusobanurira inyuguti bitewe n'ikigero arimo abakuru bo bakigira mu makaye mfite abana babiri biga muri secondaire ubwo mbere bigaga bate mbere nyine byaragoranaga kwigira ku gatara bikagorana urumva ni no gutsinda ntabwo bashobora gutsinda neza kubera ikibazo cyo kuvuga ngo baziga bageze ku ishuri gusa ariko ubu ndizera ko biri kugenda bitanga umusaruro ubwo mfite umwana none wagiye muri TVT tenundi uri mukurikirana wari mu wa kabiri secondaire urakoze cyane uyu Bwana Ndayambaje ubu tuvugana n'umwe mu baturage babonye amashanyarazi yashize ibyumweru bibiri no mu rugo kwa Musabimana Philomene nabo babonye amashanyarazi bayabonye mu byumweru bibiri gusa bishize Philomene amashanyarazi wayabonye nyuma y'igihe kingana iki wategereje yewe amashanyarazi twagumye kuyategereza nyine ariko byageze aho nyuma y'ukwezi hari turayabona numva nezerewe cyane pe kubera ko bwite hari igihe twajyaga nko mu nzu tukagenda turi guhonda impanga ku gikuta usumye yakoresha iki umunsi turayacana nyine nuko bikatubera byiza muzakomeza gutera imbere ngufe urakoze cyane n'abanyeshuri mbona basigaye bareba mu ikayi kubera umuriro kubera umuriro mbere bigaga bate mbere nyine wasangaga batibwo bareba mu ikayi kubera habaga hatari kubona tukamenya ko hari umuyoboro mushya bari kubaka uzagera mu tugari dutandatu twose ugeze kuri 90% niwuzura mu kwezi kwa cumi ejo bundi uzaba wuzuye nibura abaturage 80% b'uyu murenge wa Kavumu muri Ngororero bose bazahabwa amashanyarazi tubibutse ko Ngororero nayo iri mu turere tw'icyaro tugikeneye cyane amashanyarazi henshi ariko bigaragara neza ko intambwe igenda iterwa izatanga umusaruro Mwende makuru kutabona inguzanyo mu bigo by'imari ndetse n'inkunga zigenerwa abakuze zitagera kuri bose ni zimwe mu mbogamizi zigaragazwa na bamwe mageze mu zabukuru icyakora amatsinda yo kubitsa ndetse no kugurizanya yakemuye iki kibazo cyane ko kwijanisha ryo hejuru baba bafite imishinga itaremereye Alex Namahoro
mu murenge wa Nyarusange abakecuru n'abasaza basaga 300 bamaze gushinga amatsinda 22 aho babasha kuzigama no kugurizanya. Nyirabarigira Alphonsine agaragaza impungenge aterwa no kuba ibigo by'imari bitabizera, nyamara ngo bibahaye inguzanyo bakwagura ibikorwa byabo birimo n'ubucuruzi bakora. Nkuko nacuruzaga nkabona yo nizigama nkabona nayo nishyura nakwishyura nkabandaguye, noneho ndishaka rero ko nakongera niba naranguraga ibasimwe nkazana 3 nkazana 4 rwa bucuruzi bikiyongera ngahindura n'indi mode nkongeramo n'utundi tuntu. Abati yose ko bayajyana mu mabyeri mu miziki, ariko twebwe abageze mu zabukuru twanga umugayo twazirikana tukishyura neza. Ni mu gihe hari abagaragaza ko inkunga leta igenera abageze mu zabukuru itagera kuri bose, nkuko abarimo muzehe Uwiragiye Damascene babivuga. Inkunga zigenerwa abageze mu zabukuru ntabwo zirangiraho njyewe rwose. Nashaka kuzajya kubaza rwose umukuru w'umurenge uko byagenda, kuko naramugaye kandi ndakenye kandi ndakuze ku buryo rero iyo mfashanyo rwose ndayikeneye bikomeye cyane. Gusa Pasiteri Nyirasengimana Imakire, umushakashatsi ku mibereho y'abageze mu zabukuru wanashinze umuryango Sazana Ishema Aging Center SIAC, ahamya ko amatsinda yamaze gushingwa arimo kuvamo umuti kuri bimwe muri ibi bibazo bagaragaza, mu gihe ibindi bigikorerwa ubuvugizi. Uburyo nibura bashobora gushyira amafaranga make make hamwe, ukeneye gukora ikintu runaka akagenda agafatamo inguzanyo akagenda akagikora akazishyura. Hari amatsinda 22 bahana amafaranga, biratandukana bikurikije n'umubare batanga n'ubushobozi, ariko nibura hari abatanga 500 ku kwezi, abenshi bageze ku 1000, abatari menshi cyane ariko bagerageza kuyakoresha neza. Abaganga babageze mu zabukuru bihariye kiracyari ikibazo, kuko ntabahari mu Rwanda muri Afurika, ngira ngo ni umubare mutoya cyane. Babayeho rero urumva ko byafasha, ariko mu gihe batari babaho uko biri kose hari ingamba leta yafashe kandi nziza zo kubaha ubuvuzi cyane cyane ubu bw'indwara zitandura. Mugabo Gilbert, umuyobozi wungirije w'akarere ka Muhanga ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, avuga ko mu gihe leta ihanganye n'ibibazo bibangamiye abageze mu zabukuru bishobora gukumirwa binyuze muri gahunda zo kuzigama irimo gutozwa cyane abakiri bato. Ubu nkamwe bungana gutya, iyo muvuga ngo twongere ubushobozi buhabwa abageze mu zabukuru inkunga y'ingoboka, nta rubanza mufite, ubushobozi bunabonetse byakongera. Ariko mu myaka 30 iri imbere uzabisaba tuzamubwira ngo hoya, ntabwo twemeranywa, kuko igihe mwari bato twaberetse uburyo mwakwizigamira biciye mu buryo butandukanye, ejo heza ubundi bwizigame bw'igihe kirekire bushoboka kugira ngo uzasaze ujya kuri banki uhembwa imirimo wakoze. Ibarura rya 2022 ryagaragaje ko Abanyarwanda 70% bari bageze mu zabukuru. Aba ngo ntibirengagijwe muri politike, cyane ko nubwo badafite imbaraga z'umubiri, ibitekerezo bishingiye ku bunararibonye bwabo bifasha cyane mu kubaka igihugu. Alex Namahoro, Inyarusange. N'abahinzi b'ibirayi bo mu murenge wa Kavumu aha ni mu karere ka Ngororero bavuga ko ari ubuhinzi bwakunze ikirere cyo muri aka gace ku buryo byera ku bwinshi bigateza imbere ababihinga. Muri uyu murenge hari hegitari zisaga 1,600 zihingwaho ibirayi, nkuko tugiye kubikurikira mu nkuru yateguwe na Patience Ishimwe. Kavumu ni umwe mu mirenge mu karere ka Ngororero yeramo ibirayi ku bwinshi, cyane cyane mu tugari twa Tetero ndetse na Rugeshi. Umwe mu bahinzi bahinga ibirayi muri kano gace ni Ngendahimana Kostazi, usanze amaze no gusarura ibyo yahinze muri kino gihe cy'izuba muri rusange. Ni ibirayi byo mu bwoko koruseke, hanyuma ariko nanone atubwira ko bikunze kwera cyane kubera ko nyine ikirere cy'intaha kibemerera muri rusange. Ngira ngo Kostazi atubwire ubundi ubuhinzi bw'ibirayi bifashe gute muri kano gace. Ubuhinzi bw'ibirayi bifashe neza, cyane cyane nko mu gihe tari igihe cy'imfura nyinshi, niho duhinga tukabona umusaruro mwinshi y'imvura yitarumbutse cyangwa izuba ngo ribe ryinshi ku badashoboye nko kuba bavomera. Nko mu gihe cy'izuba duhinga mu kabande tugakoresha za moteri tukavomera,
icyo gihe ibirayi iyo bigeze nko mu gihe twavomeye imvura ikabonekera ku gihe nanone ibirayi birera cyane nahinze ubundi nateye toni y'imbuto iyo nateye ngo noneho ibirayi nyine uri kubireba ubu byavuye aho nateye toni 10 toni yego kuri toni imwe y'imbuto ushobora gusarura ibinga niki nkumwe igihe cyagenze neza ugomba toni imwe ugomba gukuramo toni 10 yego nyuma rero ubuhinzi bw'ibirayi ni ubuhinzi nyine bumaze kugeza ku kimwe bwe nkawe ku giti cyawe umaze kugeza ku kimwe mbere ubundi twara abadamu tutegereza igitenge ku batware bacu nk'uko umutware nayavuga ni buzangurira ariko ninjiye mu buhinzi ubusinyi musaba igitenge kandi n'abana bariga mfite abana bariga hari arangije kaminuza ubu naramurihiriye ubwo nshyira n'abana mu ishuri irya primeri nabo ndi kubarihira ni batoya ndi kugira ngo ndebe ko barushaho kuzijuka kuko aho bigaga nabonaga nta kigenda ikibazo dufite ni uko iyo imvura yarumbutse tugira ikibazo cy'ugumu nk'iyi mirima yacu tukibaza ese nta kintu cyavura ugumu icyo nacyo turakibaza muri iyi minsi rero ikiro cy'ibirayi muri kavumu kiragura hagati y'amafaranga 400 na 450 n'umurenge rero weramo ibirayi byinshi hano muri Ngororero ndetse n'uwo baturanye wa Sovu ni imirenge yihariye kuba ikora kuri Rutsiro ariko usanga ko mu by'ukuri ibirayi bihera ku bwinshi uhasanga amagare mu mihanda apakira ibirayi abivana muri aka gace abyerekeza mu yandi masoko muri rusange amakuru ya televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira abakora ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi mu karere ka Ngoma bavuga ko bagiye kongera imbaraga mu byo bakora ko babonye abafatanyabikorwa bagiye kubongera ubushobozi icyiciro cya kabiri cy'umushinga SIP na RDDP tangirijwe muri aka karere yitezwe kuzana impinduka mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi John Bicamaka arakomeza Bamwe mu bahinzi borozi bari basanzwe bakorana n'umushinga SAIP ya mbere bavuga ko byazanye impinduka mu byo bakora ariko ngo kuba bungutse undi mushinga wa kabiri ari cyo bayitezeho yombi mu kongera umusaruro SAIP twakoranye neza baduha ibikoresho byana mu buhinzi ndavuga tractor ndetse n'imashini zitunganya imisaruro nazo zirahari ariko byagaragaye ko ibisigazwa by'imyaka cyangwa se by'ibihingwa ari ubwatsi bw'amatungo bityo rero uyu mushinga wa RDDP uje none ahangaha uje gutangira hano mu karere kacu twiteguye gukorana nawo tukongera mukamo tukagira inka nziza zitanga umukamo si n'intambwe gusa hazaba nko kuguruka kuko ubwatsi bw'amatungo twamaze kubona uburyo tububona burahari ahubwo tugiye kongera inka zitanga umukamo twubake ibiraro byiza bya kijyambere bityo ejo n'ejo bundi amata rwose hano zaba ari magwira cyane iyi mishinga ije kudutera inkunga mu rwego rwo kudufasha kwiteza imbere mu buryo twari dusanzwe dukora ariko tukabura amahugurwa ibikorwa remezo ndetse n'ubujyanama butandukanye muri uru rwego rwo kwiteza imbere cyane cyane muri rugamba rwa gahunda ya wongera amata ndetse n'amakuru mu rwego rwo kuzamura umukamo umuyobozi wungirije w'akarere ka Ngoma ushinzwe iterambere ry'ubukungu Nyiridadi Mapambano Siriac avuga ko imishinga uko ari ibiri igiye kuzana impinduka mu iterambere ry'ubukungu bw'ako karere hari imishinga rero twari tumaze iminsi dukorana na SAIP ya mbere bashoye mu karere cyangwa se bafashe abahinzi bacu amafaranga agera kuri miliyari y'amanyarwanda arengaho ubona ibikorwa bihari ubu rero ikigiye gukorwa twari tunyotewe cyane RDP ikora mu bworozi tukaba tugiye kuzamura ubworozi twari dusanzwe dufite ubworozi bwa zero grazing korora mu biraro n'ibintu bigezweho mu by'ukuri ariko nk'uko mwabibonye hagiye kuba kuzamura inka z'umukamo uburyo bwo kuzigaburira ibiraro bigiye kubakwa mwumvise ko tugiye no kubona uruganda hano mu burasirazuba rutunganya intanga n'ibindi bitandukanye
dufite icyizere cy'uko tugiye kuzamura umukamo ariko no kugira ubworozi buteye imbere. Icyiciro cya kabiri cy'umushinga aho kwagura ubuhinzi burambye n'ubwihaze mu biribwa Saiputu uzamara imyaka itanu, ukazibanda ku kuhira imyaka, kongerera ubushobozi abahinzi, kongerera agaciro umusaruro no kushakira amasoko no kuzamura urwego rw'imirire mu miryango. Naho icyiciro cya kabiri cy'umushinga ugamije guteza imbere ubworozi bw'inka zitanga umukamo RDDP2 ukazamara imyaka itandatu, mu byo uzibandaho harimo kuzamura ubushobozi n'ubumenyi ku buvuzi bw'amatungo no kuyakingira, kunganira aborozi mu bikorwa bitandukanye nko kubaka ibiraro, gutanga ibigega bifata amazi y'imvura, kubaka amakusanyirizo y'amata, hakazanubakwa uruganda rutunganya azote zifashishwa mu kubika intanga z'amatungo. Imishinga yombi ikazakorera muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi. John Bicampaka, Televiziyo Rwanda, Ingoma. N'abakora bushake ba Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu bo mu Karere ka Gatsibo bavuga ko hari aho amategeko amwe n'amwe ahutaza abo mu byiciro by'abafite ubumuga hamwe n'abana aho kubarengera. Ibi babigaragarije iyo komisiyo ubwo yabashyikirizaga telefone zigezweho zo kwihutisha ihererekanyamakuru y'uburenganzira bwa muntu. Maurice Ndayambaje yarahari. Umwe mu bafite ubumuga utashatse kwigaragaza avuga ko yakoze ikizamini cy'uruhushya rwo gutwara moto ku nshuro ya mbere ntiyatsinda. Ku nshuro ya kabiri habwirwa ko atemerewe kuko afite ubumuga, nyamara wavuga ko ubumuga afite butamubuza gutwara ikinyabiziga. Ngeze kuri site ndakora bwa mbere, ndasoza circulation kona demarrage ntsinda, ndataha ndongera nakindi kode subira kuri 15 z'ukwa mbere 2024. Nabwo ndakora ngeze demarrage ku site manager arambwira ngo nago nemere gukora, arampagarika asaba ko najya kubonana n'inzego zibishinzwe mu Busanza. Nagiyeyo mbonana n'itsinda ryaho, naryo rimbwira ko ntabyemerewe, kandi mu by'ukuri gutwara ndatwara nta kibazo, nta n'ikindi kibazo mfite mu buzima bwanjye, kuko akaguru mfite n'ubumuga nasanze mfite kuva mu bwana, niko nkinisha umupira, niko nteresha umugeri. Akomeza avuga ko yaje gusoma itegeko neza asanga ubumuga afite butari mu butuma hatemererwa gutwara ikinyabiziga. Ubu ndumva ryo muri 73 mu ngingo zaryo, rero nashatse aho ingingo yaba itanyemerera gukora sinabasha kuyibona. Uruhande rw'abana bakorera bushake ba Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu bashinzwe abafite ubumuga n'abana bavuga ko harahagaragaye abashakanye bajya mu manza hanyuma gutinda mu nkiko bikadindiza abana bamwe bakava no mu mashuri. Imbirane noneho umugabo n'umugore bakagirana amakimbirane, ariko uburenganzira bw'abana ugasanga burabuze. Rimwe na rimwe abana ntibagiye ku ishuri, abana bakanaburara. Ibi ni ibibazo habari mu byiciro by'abafite ubumuga ndetse n'abana byaje ku murongo w'imbere mu byahawe Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu. Ubwo iyi komisiyo yahuraga n'abakorera bushake bahagarariye ibi byiciro, umuyobozi wayo Umurungi Providence yavuze ko hari amategeko amaze kuvugururwa kandi n'andi atorohereza abo yashyiriweho hakomeje gukorerwa ubuvugizi. Amategeko arasobanutse uko inyungu z'umwana arizo zibandwaho zigenderwaho kurusha ibindi byose, ahubwo ikibazo kiba muri kwa gukemura bya bibazo byo mu makimbirane. Usanga abashinzwe kubikemura rimwe na rimwe birengagije bwa burenganzira za nyungu z'ibanze z'umwana, bigata automatique tuvuge bizamini byo gukorera gutwara imodoka automatique zitari imwe ukoresha manuel ushyiramo za embrayage n'iki nk'izo ngizo, nta kibuza ko umuntu ufite akaguru kazima amugaya akaguru k'ibumoso ariko akiburyo ko gakanda kuri feri na vitesse byo bikora, nta kibu abona ahandi hose nta kindi kibazo afite, nta kibuza ko yakorera urwo rushya. Ariko nibyo koko nuko mbere bitasobanukirwaga, ariko ubwo n'uvugisi tugiye gukora kubona amategeko yacu ahora ahinduka. Tugarutse ku guhabwa telefoni kwa abakorera bushake ku Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu, abazihaye yemeza ko bongerewe ubushobozi bwo guhererekanya amakuru byihuse ku bibazo nk'ibyo bireba abo bashinzwe. Telefone baduhaye izadufasha cyane kujya dukora amaraporo tubonye tukayohereza ikibazo tubonye kijyanye no kuhohoterwa, ihohoterwa ry'umwana ufite ubumuga cyangwa umwana wese waba yahohotewe, hanyuma iyi telefone duhaye uburyo tuzatubikoraho raporo tukabyohereza vuba bidatinze. Mu Karere ka Gatsibo kugeza ubu hari abakorerabushake ba Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu bagera ku 100. Maurice Ndayambaje,
Televiziyo Rwanda mu karere ka Gatsibo. Mu karere ka Gatsibo niho dusoreje amakuru twe twabateguriye kuri uyu mugoroba. Tubashimire ko mwabanye natwe. Indi gahunda y'amakuru kuri Televiziyo Rwanda irabageraho ku isamiri zuzuye. Nimuze gucikwa gataho mukomeze munanogerwe n'izindi gahunda Televiziyo Rwanda ikomeje kubagezaho.